ntago nishimye. Kubera iki? Mbe mfite ubwoba. Ubwoba bw'iki? Nukuri mfite ubwoba. Bw'iki? Ndakeka ko nshobora kuba ntwite. Ugize ute? Ntwite? Niki se utumva? Gutwite? Ntabwo ibyo bintu se birashoboka, ntabwo byashoboka. Birashoboka. Birashobokana cyane ndetse. Gusa utwise utera? Mwise nese ibyo wakoze ntabwo bizi. Kareka ntabwo bibaho. Wajya umbabarira? Ntabwo bibaho. Bimenye rero ni. Uratwite? Ndatwite nyine. Ntabwo utwita ahubwo ni ya mikino yawe wowe uri kuzana. Uratwite? Ako mwabaye gute? Ndatwite umwana wawe. Ubwo n'undi muntu ahubwo Uwuhe? uzarebe neza. Gusa apimye DNA kugira umenye ngo nuwa. Umva nkubwire ibintu wanywesheje urabizi. Ntabwo nakwihangana. Kandi nakubujije. Ntabwo ninjye wari wabikubwira. Narakubwira ko ntabwo. Babarira. Reka nkubwize njye ndagutwite. Kareka ntabwo bishoboka. Ngo gwiki? Birashoboka. Umva nkubwire. Nibyo rwose. Ubwo so waba unwiteye gute ntarateguye kuba papa w'umwana? Ibyo se birandeba. Nese kuki watinyutse kubikora uzi neza ko nta bushobozi ufite. Kareka ntibishoboka. Ubwo se byaba gute? Irengera ingaruka please. Gusa naba nwite gute ntarabyiteguye? Twiteze naho twite cyane iyo twite. Utwitiye undi muntu ahubwo wowe uzarebe neza. Reka nkubwize ukuri si ibyo ngibyo utangiye kunkorera. Harazamo na ribu. Ngo haje muri ribu? Shani baje muri ribu ndinda nigendeye ngiye turavugana kuri phone. Ubwo se urumva byashoboka wowe? Ribu mane washoboye kuntera inda washoboye kuntera. Ribu wowe turavugana kuri phone nta birenze gira. Sura kugiye. Sunda bigenda neza. Baranyica. Ase nk'ubwo wagarutse koko. Nishaka ikijyone. Nabona urwo abandi babo. Nabone. Mva ngiye mwijaguriro y'abadafite. Natanga we nwatunguwe. Nahise mvuga ati nacu. Nazabone. Abone. Ukuntu basekaga abandi. Kai twara di. Kaje kajya kuya rubanda nk'abandi. Oya ndaje nimugoroba ndaza kwinyurishwayo. Uze kwicuruzwa wibarishwa makuru. Ubaze ukomeze. Ariko kera ndagusebaze kubaza. Ayo makuru Siperasa yarayafite. Umva naje ngiye kubimubwira Siperasa. Kakanura dore ngaka kandi utebuka nimba amagara urambona ubu se
urakironze ako kugisuzugura mpereza hano dore ngo karagita hasi ubu nagakubita kamva imbere kagenda ceceka nawe winsakuriza wangarutse imbere sekira cyo kigusubiza neza genda ukorere hano genda ukorere ajerekani siko numva ndi kubabara koko ndiye karepe nahaze kamva imbere kagenda kabaye mva imbere ntakujidura ese mukoko numva noneho ufite umutima byagenze bite siko yakagoryi se kaba karimo kanshinga urimo uramushihura dore wiriwe aha abantu bavuye mu kazi nta guteka ibintu birandagaye ese ko mperuka uyu munsi urajya ku gipimo cya nyuma wagiyeyo uburira ubwenge ninde urazi kugirira se urabona ndakugirayo guteka byakunaniye no kujya ku gipimo byakunaniye nese ubwo urumva biri bugende bite kandi urananiye pe ubu se two naza ariko mana yanjye nta gukubura nta kunyuza umwera mu rugo wiriwe wicaye nta n'isoni ufite nta soni ndebera nta mazi kandi wa mukobwa urananiye ubu ngiye kujya mva mu murima njye no kuvoma wiriwe wicaye ngaho kuvoma bire no kujya ku gipimo ni intambara ubu se nkuheke nkujyane sera ntananiwe koko mama none kuba unaniwe bivuze ko utajya ku gipimo ako ntari muwe mugira Yagenze bite se hano mu rugo? dore uyu mukobwa wawe ngo no kujya ku gipimo ntabyo ashoboye Ariko ibi ni ibi. Si bibari ubundi bimase mwakuza aho ubundi. Hako wa mugore we nawe. Wowe igeza ugasanga umukobwa ngo ariko si uko twirirwanye mu murima nizabwe dorahaniye nezi ako ubundi bite byawe ushaka mumbarize rwose nawe ngo no kujya ku gipimo ntabyo ashoboye niba ashaka ngo umuheke mujyane ibi simbi byateye inaha none se ategereje kuzamuterura no koza isafuriya no koza akabasi muko ubuzi yawirirwa we gicaye ko cyungama ugaramye icyo ngicyo nicyo kiri ngombwa ndebera nawe abantu biriwe mu murima nta gufata umwengo anyuza aha ubu se hagize umuntu uhinguka ngo wiriwe mu rugo uri umukobwa ubu njye nanyo ko ntabwo twiriwe mu murima wiriwe ukora iki ubinzara igihe no kutubwira ntiwatetse ntiwagize gute aho uragametse ngo ntabyo ashoboye amata yabaye amata se mama ubona ntananiwe ko umuntu unaniwe ntagatubura ahantu yiri unaniwe ntabwo mbasha kunama nuko ese uwo mwana wawe n'umubyara uzashobora kumwoza nzaba ndeba umushiha warakurenze nzaba ndeba rwose ibyawe nzaba ndeba wa mukobwa ariko n'uwo mwana wawe azavuka afite umushiha kuko umushiha uba ufite reka muri umuntu wawe hari n'igihe nzasanga wamwishe nyamara nk'uwa mugore nkubwire nitegure uzajya wirirwa umuhetse uzamuruhana none se umuntu utari gukubura n'ahantu yiriwe umuntu utari no gukura ibintu mu nzira biri imbere ye akirirwa byicaye imbere kugira ngo azashobora kumurira ntazashobora nawe nose akubwira ko yanga kujya kwa muganga kubera ndabizi se ko namusize aha ko nawe yari abizi ko uyu munsi ajya ku gipimo cya nyuma nzi impamvu atagiyeyo ni impamvu kitagiyeyo ushaka mumbarize nawe ntambaraga mfite none ubu uzabwira muganga ko byagenze bite ntarinduye uzaho ushyike nawe wowe na nyoko niba tumva ibyo akubwira ubwo ufite abandi uzumvira naho ngeweho narago ariko ubu nzakugire mbese nigire mu nzu dore mbona ibyanyu ntazi ibyo ari byo kwanza reka nze mbanze nirebera utwatsi tw'inka ya ruguru aha ngaha nimasize ibyo byanyu ibyo birabarira nanjye ko mfata umukubuzo nkubura ariko n'ubundi nanjye ngo narabyara nararushye rwose ugiye kujya mva ku isuka nze no gukora akazi ko mu rugo wiriwe kubyara nabi we ntabwo aha ase sinakubije kumbangamira wowe wagiruka kumfatanya n'ababyeyi bacu mva imbere gera
bakurikiye basanga genda sinajya kubona mu maso yanjye sikumana nzabikora ndaguhora iki ungaruka imbere nkwereke kumana si ubu nzakora iki umuti si umwana we nzamubyara koko ntabwo bazatuma mubyara Diyodoni yaragiye ansigira umurongo se basi kuki abantu bategera impuhwe koko wese nzarira kugeza ryari reka nyine nemere wese nzabona namufashije hasi kusemana koko nzabibamo kugeza ryari koko ubundi kuki byambayeho koko kuki ari njye byabayeho kugira umwana iwanyu batakumva bahora bagutoteza mana kuki ari njye byabayeho koko ariko oya nta kibazo n'ubundi ndabikora ndagenda oya ndagenda ntabwo nakomeza kuba muri ubu buzima bw'urukundo baraza akanyura agakubita mama agacira mu mazi umwana nawe ari kurira oya ubuzima wapi ariko ngiye kugenda nkore ndabizi neza ko ngiye kubasiga mu mazi barera umwana abarushye ari na muto ariko ngende oya bagiye yagiye byari ku mama yanjye uriya nawe arananije umuntu usigaye utangiye gusiga uruhinja aka kanya ariko narabivuze ubu si uyu mwana urabona ndamushoboza iki koko mama yanjye nuko aranza kururishije ukiri uruhinja ubu si umuntu utangiye kugusiga aka kanya azongera kukwikoza komana njye naza rwose ntabwo turi bubyumvikane hari atubanurira impamvu afite umwana ungana yarize yananiye yanesheje umutwe ubusa ubukagiye ariko namye bivuga akantu katashoboraga no kukubura ntabwo kakikoze mwiriwe yemwe abina mwiriwe numva se mwivovota byagenze gute
wahora n'iki none wa mukobwa wawe ko yasize umwana ntazi yagiye none se umusanza cyangwa niwe yamusigiye musanze aho ngaho ari kumwe n'uyu mbabajije ngo arihe ngo yagiye ngo yababwiye ngo yagiye kugura irindazi yagiye he nyina w'umwana Inesi yamusize ryari aha kavuga umwe ubuse none haragarukara n'ibyawe n'umukobwa wawe ngiye simbizi umwana namusanze hakare yarize none se ubu umuntu uzi ko yasize umwana akaba amusize nyine yagiye uri kumva ari bugaruke uriya mukobwa sinjye mukemanga ntabwo nza simbizi ariko naza nasobanurira ahantu kuko nabonye ukuntu ari kwigira yigira ndamukemanga hamwe n'icyaza umugongo ujya guhinga umwanyatsi uyu mukobwa wacu ntabwo nabimenya pe ubu yatangiye gusiga uruhinja nyine kubyara nabi niko bimera wari wavuga ngo iki naje nsanga umwana yarize yananiranye sinzi ngo yabwira umwana ngo yagiye kugura irindazi iryo rindazi niba bari ku munsi wose simbizi ntangira ushakisha uzajya umukabishiriza kuko nta kintu arabyara hasi ntangira umukabishiriza wowe uzamuzi ntegereze wenda wasanga ari bugaruke gusa nagaruka ntabwo turakiranuka buriya nawe ngewe wumva umuntu ibiri bube mbibona kare ntabwo agaruka neza ariko gashobora no kutagaruka kari agakobwa ngiye mba mbona ari agacakura sinzi amakuru sinzi ukuntu mba mubona ngewe wabaye wicaye isa ubu se umwana noneho niba ngira kurira mana ndamubiki urangiye narabibonye ejo bundi ndi kumva ati kudafata umwana neza mbona ari kwigira we mbona yikinyageye urashaka ko yavuganye na yanyotwe y'umukarani kagakarani kamwe kakoze ishyano akaba yagiye kumureba se akamwemerera ko ata umwana we nose umukara yagiye kumuta yishimiye ko atwaye n'ubundi nawe ntiyajya kumureba n'ubu araje azane n'indi abana b'ubu ntibakijya araje azane n'indi ubwo barabo babiri komanda yanjye ntabwo ubu se azajya atekereza iyo yagiye ariko ahantu ari aka kanya cyangwa ikintu ari gutekereza yasize uyu mwana nawe yatekereza aba yafashe ngo ni ukuvuga ngo ikintu uri bukore umwana n'ubundi ubwo ni uwacu ntituramujugunye urumva ni ukumushakira uburyo yajyamo amata ni ukujya hirya hariya kwa wa musaza turi ufite inka tukareba ko yajya aduha amata ubu nyoko aranze arakurubisha kuko nta buryo wambwira ngo umuntu amaze umunsi wose atagaruka ngo umwana baracyamwitayeho yagiye kare rwose ngo yagiye kare naje nsanga ari kurira ikintu kitanatekereza ngo kimute ndi na hafi kikagenda uretse shakira amata nakura cyane kugira ngo mu banyabuzima ariko bakadufasha none se umwana wamureka vuba ntabwo wamureka kuko ni ukugenda tukabiyambaza tukabagura uko byagenda ngo nakuri ni ukubifata gutyo nyine tukemera ubwo tubonye ni ukwihangana nk'ababyeyi none se ko twamubyaye tumujugunye se ntabwo twabigenza kandi mbese ko ari umwuzukuru wacu turamugumana ntabwo ryangira turitabaza abana inshuti turebe ko byashoboka ariko uriya mukobwa njye niba yagiye atari bugaruke ntabwo azangarukira mu rugo kandi imana agaruka sinzi ikintu kiramunyuza pe dushubuje se ariko mwari muraba ariko reka ndumva nashyushye ndumva nashyushye mubwe mbabwira amakuru abanza basetse hagera inkono gasararurikabagara abakobwa wo kwa mbere nawe yazanye ayiterwa n'agahungu se shaka ameze ute ako gahungu se kagira utewe ni akahungu kagira gakora yohe hirya mu mihanda kamwe kagakarane wazigirese none jere mureke mbasere muserereze mbabwire uwa muhungu nagakarane ngo karana mutere
uramugore araza kubigira ute n'ubwira none sera ikindi cya mbere mbabwiye uramugore yari umwiyemezi umva turabizi yari umwirasi yari umuntu wirata ukuntu yishongoraga yari wa muntu areba ahubwo se abana arabakira turabizi urashobora mukobwa se nyina wa karagakobwa nyina wa karagakobwa mama y'Imana da ngo yatwaye inda nabonye agakobwa kagenda gaciragura kararuka mu nzira none yemeraga ngo nabakirisi wowe ntabwo mubiza abarokore baraje bagaragara barokore barigize ukuntu none n'uwo muhungu w'agakarane yaracitse ngo arigendera Yesu Kristo mana yanjye yamutaye se barabigenza bate yaramutaye arigendera kuko uriya mukobwa yatanye nyina umwana yatanye uruhinja uramugore se none se yagiye twita indinda cyangwa nuwo yabyaye yaramubyaye nyina ahita amutana uruhinja none umugore yumiwe aho da none murabigenza uwo kwa Berenari baragaragaye pe uriya mugore yishongora nakaraga ko ngo nta mukobwa we watwaye inda y'indaro ngo nabakirisitu ngo barasenga kuwambere bagiye ngo basengesho igihe n'iminsi y'iki gihe byarabaye oya uriya mugore ni we ncekesha ngiye numiwe none uwo ubusarajya aca hehe abasarayemo noneho yanamutaye yagiye n'agakarane yaguma n'intagakora ubwo bukarane yarigendeye nabonye akiga mperutse kumubona ijya duhura n'umuhungu yigende ariko nukuri jye narumiwe uriya mugore gusana ariko nimushaka twarinde we nabatswe n'ubundi nashake yishongora oya yirataga cyane yataye twarabyaye yishongora akarebera ku rutugu ye niwe ufite abakobwa bagize ibibazo ufite abakobwa beza muri uyu yari umubyeyi usigaye wishongora ku bantu biri seriye hari n'ubwo arutse kutunyuraho kajya tureba ngo si ubundi noneho njye nabwo ese mwagiye mwakura abantu ngo ibyo babirya mu ki ngo babirya mu kiwe ariko Imana ishimwe gusa umva njye ndishimye umva tuyihaye icyubahiro ishimwe Mana araca byare azatware ayitwaye kabiri ako nuriya mugore iyi mpeshyi irasiga atwaye Imana nishimwe irasiga atwaye rwose rwose njye aheka umwuzukuru aheka umwana we uramuka barazitara mu bihe bitaro none hariyahura we ahubwo njye ikintu ndi umugabo w'umunyamahanga arajya he we mbere ntararambabaje arambabaje ntabirukana umva arabirukana byaho nabirukana yararumbije ariko ngo niko kubyara kandi nuriya mugore we numva ngo ni indaya nubwo ari zabarokore agenda afata abarokore b'iki gihe njye nibyo njya abarokore b'iki gihe barutwa natwe nibyo njya mbabwira ahubwo bitwa no kukanywa abantu bajya kubwiriza basinze bakajya mu cyumba ngo bagiye gusenga bakatwarira y'amata ubwo si iyo nda yayikuye hewe wowe umenya amakuru nkabona ko ari umuntu wawe ako senyera ko tukuziho inkuru ubundi watubwira kuri byagenze reka yari afite agashyuhe mw'abantu gagerere kamere yari afite agashyuhe ariko no kugenda mu bantu bushyuhe afite ngere mureke mbagirira umuntu uzabona ufite ubushyuhe ntuzamubone yarabaze gukira utubuni inyuma yagendaga akagura isuti yari inyecuru ubundi njyewe ubundi ikintu cyambabaje cyane gikomeye ni ukuntu byakubabaje nyiramena urakabone usebera umuhungu ugaragara siko usebera umuhungu ufite amafaranga ariko agahungu kegera kagakaraye kapfuye amagara nta munyo nta mukwana kibuno naki ko nyiramena nawe uzi kuba ari inkuru pe ariko njyewe baranzi mubizi ko mu bantu batagenda rega mbafite amakuru none se kanze mubaza ako gakobwa kataye uwo mwana kasanze ako gakarane kako kajya mu kazi ko mu rugo babona kadasanga kajyasi ese bazakamuha n'uburaya n'ubushinzi mu kazi ko azatwara ababosi b'abantu bagabo barambabaje azatwara ababosi yagiye i Kigali hahandi bajya batubwira baza babyariye abandi bantu tuzabona agarukanye undi rwose uriya ntabwo yajya i Kigali ngo agarukira ariko nyamara njye ndi gukeka ko yaba yasanzwe wenda karakaga ariko se agasanga yasize ahantu yagiye yamusanga se agasiga umwana nimuhaguruke twigendere ikibazo ni uko ari agahungu ka feke mw'abantu nahagiye tureka mbabwire tupfane twigendere uriya mugore turaza kujya tumubona muri iyi